cyane ko mu buzima nanyusemo urumva ko nashatse afite imyaka 13 nta rukundo mu byumviro byanjye rwigeze rubamo ngo nongere ngire sentiment amaraso ashushe ngo numva urukundo ngo rumeze rutya nongere kwirukira abagabo numvaga nari bitekereza biri kure yanjye tutararengaho kugira ushaka ufite imyaka 13 bahagufashe ku ngufu warateretanye mwagenze byagenze bitaretanye hano twakundaga kugurira amandazi gutya ngo kwasoka mu kipango urya uramandazi hano noneho umusore twaguriraga amandazi ambwira ati dutembere turagenda twagaruka nuko byagenze turagenda turatembera nko yankora nakangeza nyirangarama akunda umugore ufite abana bane bane n'abakobwa bari bari bamushaka ariko kubera ko naravuganye n'Imana kizamemba umusore mwiza ufite umutima mwiza Imana irabisohoza tubwire uko mwahuye uko mwamenyanye kugira muhuze wemere guca bugufi ku mafaranga ari ufite Imana igiteza ikibazo kugira ngo ikemure igisubizo cyo kugira igiguteza ikibazo kugira ngo ikemure igisubizo cyanjye Nshuti bakunzi ba Vision TV twongeye turabasuhuje tubifurije ibihe byiza aho muri hose modukurikiye murazi ko rero tugenda dutegura inkuru zitandukanye kandi zigenda zubaka sosiyete nyarwanda tugusaba utarakanda subscribe gukanda subscribe hajye mugakana no kukanuka kazogera kugira ngo ujye uhitubona notification tugushimira wowe dukurikira abamaze gukanda subscribe kandi mujye mwibuka kutwereka ko inkuru dukora mugenda muzikunda cyangwa se muduhereza ibitekerezo by'ibintu dushora guhindura ku nkuru tugenda dukora kugira ngo zirusheho kuba nziza muduhereze like kandi munibuke nanone gusangiza abandi zimwe mu nkuru tugenda dukora tuzi neza ko natwe dukora ibishoboka byose kugira ngo tubazanire inkuru nziza zigenda zubaka imitima ya benshi kandi nzi neza ko zageze zubaka imitima ya benshi tugenda twakira ubutumwa butubwira ati inkuru muri gukora ni nziza rero dushimira abantu baduhereza ibitekerezo dushimira abanyarwanda bari muri diaspora zitandukanye bari hanze y'igihugu tunashimira inshuti zacu z'abarundi zidukurikira uko zumva ikinyarwanda rero tubifuriza ishya n'ihirwe mu byo mukora byose rero murazi ko mu biganiro tugenda dukora tugenda dushiraho na gahunda yo kwakira ubuhamya butandukanye bw'inzira abantu baba baragiye banyuramo uyu munsi hari ubuzima uri gucamo kabona bukomeye ukumva ko bitanashobora ko wazabuvamo nyamara hari undi muntu amaze kubuvamo waza akaguhamiriza ko bishoboka kuva mu buzima bubi bishoboka guhindurirwa ubuzima cyase bishoboka gutsinda ikigeragezo runaka niyo mpamvu tuba twatumiye abantu nk'abangaba rero kuri kamera za Vision TV murimo muhabona umumama tugiye kuba tuganira agiye kudusangiza ubuhamya reka muhereze ikaze atangira twibwira anatangira duha ubuhamya bwe tunaganire amazina yanjye nitwa Nyiramukiza Alvera ndo umudamu ndubatse mfite abantu 8 n'abuzukuru 4 ndo umudamu washatse ari mutoya ariko kubwo kumenya Imana no kuyubaha ntago naherangwe n'ibyo bihe nagiye nyuramo shimye Imana rero kuri uyu munsi wa none kuba ari kunyumva no kuba ari kunkurikirana ko ari igihe cyane ko umwana byara ari mutoya miryango ikamushugunya nanga se inshuti n'abafandimwe ariko akarushye wamenye Imana nayo ikakumenya hari ibyiza uko ugenda usatira no kurushaho kwegera Imana mu gihe waba atakaje kutiga n'ibindi ariko kugenda urushaho kwegera Imana igenda bikuzamura mu rundi rwego runaka uburyo bitaguherana ngo nawe isange mu bindi bintu hawe byabwenge nangwa se ubusambanye nanga n'izindi ngeso mbi uburaya nangwa se kuba mu mateme no hirya no hino mu bindi biyo byabwenge byinshi umuntu ashiduka isangamo bitewe n'ubuzima agiye anyuramo kandi namwe nkaba mbashimiye cyane ko mwangira icyizere kumpamagara nkaba narashatse rende umwana muto mfite imyaka 13 intambara isa nk'ikendere y'imihoro ariko nabaye mu rugo rwa mbere ndushakamo narubyariyemo abana batatu napfakaye hariho abana babiri undi mutwite mba muri urwo rugo ndahaba nabo byashobotse ko maguma naruvuyemo njya mu rundi rugo ndushakamo rwa mubyara w'uwo mugabo nari mfite bwa mbere kuko imiryango yicaraga ikavuga ngo sinayijya kure bitewe n'umusaza nari nsanze mu rugo rwawe data bukwe yara nta bana yasaga nk'usigaranye sibya ubuzukuru nari mfite namaze kwagera avuga ko ntajya kure bango bwa imiryango ishyira hafi urwo rugo narubyaye mu mwana umwe sinagira amahirwe yo kurubamo biterama ukwe ko atambereye mwiza cyane nduvamo mbyaye mu mwana umwe w'umuhungu umwana amaze kumubyara twatandukanye n'uwo mwana afite amezi 9 mbaho
biba ngombwa ko data buko apfa apfa naramaze kugira ubwo abana bane umwana umwe wamushikiwe nabo biwe bavuga ku muhungu we batatu ubwo apfuye byabaye ngombwa yantumyeho kwa rwaya rembye ndasa byabaye birebire cyane nago twavuga ngo tubirangize byabaye birebire imiryango yarahagurutse cyane ko nahabye abakobwa babiri n'umuhungu umwe umuhungu muri iyo minsi bamuroga mbere yuko data buko apfa data bukwe twagiranye ikiganiro arambwira ati umuhungu bamwishe nkuko bisha banje ati uzambe hafi umbere umwana ati ntuzanje kure niyo magambo nakundagwana na data bukwe akamara ubwo bakambwira byinshi ubwiza bw'iyo miryango n'ubwiyo miryango kambwira tuzashirike amanga nawe ndakwizeye cyane ko ubona ari wowe mwana mfite ntago arakinyita umukazana nyitaga umwana we ubwo yaje gupfa apfuye ndakomeza ubuzima nabo bwabaye bwiza imiryango yarahagurutse ivuga ko abana banjye batagomba kuzungura kuko bari abakobwa umuhungu ne narabyaho bari bamaze kumwica mbere yuko umusaza apfa ariko nakwibuka ibiganiro nagiranaga n'umusaza nkavuganireka ngo meze nihangane nkomere nubwo umugabo ari ntawe data bukabakaba ari ntawe muri iyo nzu nashatse mu mbese ubwo umuryango wari uzimye hasiga abo bana banjye nanjye nahuriye n'ibizazane bitari bikeya bigeze ubwo imiryango iwacu iteranira avuga ati ntabwo tujye kubura umuntu atabwo nimuzane tuzamo inzu y'uburushyi ariko nakicara nakibuka ko data uko yambwiraga tuzaba intwari ntuzabikigwari byanjye bitazaribwa na rubanda ati ndetse n'ikirenze kuri ibyo abana ngiye kubandikisha aragenda arabandikisha muri leta icyo gihe hari komine maze kubandikisha ubwo yari turufu ya mbere Imana inkoreye ntari nzi kuko cyane ntabwo nakizwaga ntabwo nari nzi iby'agakiza ibyari byo ko nari umwana mu bandi nubwo nabyaraga ko nabyaraga ntarabihireme ntabwo nari nzi ngo urugo rwubakwa gutya izo mbyara zose nazibyaye nanjye nibere mu mafuri nimere nk'umwana mu bandi ubwo nkavuga nti data buko yambwiraga ko nzakomera nzihangana reka nihangane nkagendera kuri iryo jambo yambwiraga cyane nubwo abantu b'iki gihe benshi usanga batakiganiriza abana ariko kuganiriza umwana ni byiza ko hari aho bimuha kuba umuntu nyawe mu gihe cye kiri imbere haba ibibazo yahura nabyo cyangwa haba ibyiza yahura nabyo umwana ajya kurura cyane ibyo yaba yaraganiriye n'umuntu ubwo ababyeyi banjye baraje ati ngwino tugutahane ntabwo ugiye kupfira aha ngaha nawe dore umuhungu wabyaye uramubuze umugabo uramubuze sobukura amubuze ndavuga mbwira papa ndamubwira ariko data kuko yarambwiye ngo ni ntabikigwari ntabwo ibyo bizaribwa n'abandi ntabwo ngiye kubisiga rero nimpfa umwana wanjye azakura avuga ko napfuye nk'intwari iri kumurera ntabwo ngiye kuvuga ngo nje ndatashye mbere gukomeza watubwiye ko washatse ufite imyaka 13 nibwo washatse umugabo wa mbere icyo gihe sobukwe aguta cyangwa se apfa warufite imyaka ingahe ubwo bakubwira gusubira iwanyu byanga nari mfite imyaka 18 Napfakaye mfite 17 ubwo data kuko yapfuye afite imyaka 18 ubwo nibwo nari ngize abana batatu ubwo data bukwe arangije arambwira ati uzaba intwari ntuzabikigwari ibyanjye bitazaribwa na rubanda nari ngiza ngo mushiki wanjye ndaragufata gukomeze none akubereye mubi ubu arashaka ko tukwangaza ibyanjye bikazaribwa na rubanda ubwo ngumaho gutyo bwarakeye iby'Imana hari umwana w'impfubyi duturanye usenga ajya gusenga ngo Imana iramubwira ngo jya muri harugo uri amuma mutoza agakiza niko yambwiraga uwo mwana w'umukobwa naramurutaga ariko mu by'Imana ari mukuru kuko yari abisobanukiwe araza akajya njyana gusenga tukajyana nanjye ntangira kumva uko Imana ivuga Imana ikagenda imbwira ati humura uzatsinda urugamba ikambwira ikagaruka muri ya magambo navuganaga na data bukwe irangije ikankomeza ikambwira ati humura nubwo wabuze umugabo n'ubundi ntireye gushatse mu buryo bukwiriye nzaguha umugabo ugukunda azakurerera abana yimbwira byinshi muri ubwo buzima nari mbayemo hamwe n'imanza no kuburana n'imiryango yose nta n'umwe wamvugiraga muri uwo muryango kugeza ubwo hari iki gihe cyageze imiryango irirema ikora inama ikoze inama ikora inama kunsanga mu nzu kuza kunyiciramo ngo zavuge ko ari abacengezi banyishe muri ya mana rero yuko Imana yatangiye kumpamagara ngo ntangire agakiza n'inzira y'agakiza ndi kuza biguru ntege ariko nkakunda kuvuga ariko gukizwa bikanga bitewe n'ubuzima nari mbayemo
narahingaga bakajyamo na byabaga ari nk'ibintu by'induru buri munsi leta ahoraga ihagaze buri munsi wagera mu majyepfo ninde ni kwa runaka ninde ni kwa runaka buri munsi panda gare zabaga zihagaze iwanjye umutekano wose nta muyobozi waryamaga bitewe umutekano aguri aho hantu kubera ibintu aho wari warashakiye yari mu kahe karere karere ka mbere hari komine ya mudasomwa ariko ubu ngubu haba akarere ka Nyamagabe ubwo umurenge niwegeze uhinduka akomeje umurenge kuba Watare akagari nikahindutse kakomeje kuba kari akagari ka Kaganza ariko kabaye ubu ni Kaganza n'ubundi ariko n'umudugudu akomeje kuba umudugudu wa Kimicanga aho niho nabarizwaga niho ne narashakiye bwa mbere ubwo buzima bwose niho nabuciyemo ndi ubwo ntago bicaye bakomeje kubona ko nanjye na nangiye n'imiryango nyinaniye nkomeza kubaka ku ijambo ryo kwihangana data uko yansigiye babonye ko bidahagije biremye inteko basanga mu rugo n'imihoro n'imipanga n'ubuhiri ntabarwa na paturi ko twadutuye kuri kaburimbo paturi yagiye ko nibo niwanjye injije abantu benshi basikare barinjira basanga bangose bashigaje kuntemagura ubwo twatangiye imanza n'inkeko bambaye rose ubwo nanjye ndavuga nti bya bintu nako byoroshye rekana na nkomeze nsenge kuko nzika ababyeyi batari cyane ko ababyeyi banjye tutari mu karere kamwe bari ibutare muri komine yahoze ari muyaga ariko ubu ngubu yabaye igisagara urumva nari kure y'imiryango yanjye ku buryo ntawambwira ngo komera ariko Imana ikambwira ngo mba hafi ikambwira ati ntuzakangwa yuko uri guterwa n'abize ati kuko unyubashye mubona yuko ari hejuru y'uwize icyo kintu kikankomeza cyane ndavuga rero ngo Imana ni reka nyiringire nyikomezeho bw'imiryango yaje imiryango yavuga ngo inkarabi imbere avuga ngo nufata uzaza tuguhambe nkuko twahambye abandi bose tugukaraba imbere nago tukwanze nanjye ndavuga ngo nanjye ntago nanze imiryango mvukamo ahubwo nkomere ku ijambo navuganye na data bukwe ubwo nakomeje urugendo gutyo ubwo ndongera mcyaro ndi mwana mubyara nta mugabo mu rugo buzima nari mbayeho muri ubwo buzima nari mbaye mu gupfa akazi na byaho ndi mwana byagezeho njya gukora mu bazungu byagezeho Imana irambwira ngo ishyizemo imiyaga ishyiramo pose mbona akazi ndakaraba ndacya ndarya ndahaga yanzara irashira kwa kuvuga ngo imirimo barayikubiye ndahinga bakonona Imana isa nk'ibinyibagije kuko nabonye akazi nkora muri SOS nkajya mbona ibiryo byo koreza abana mbese nta kibazo mfite nashinje Imana muri ubwo buzima nari mbayemo ubwo naje baje kumishuri baje kumbwira ati ntago tuzahora tugumanye tarije bizahinduka turabona ibintu biri kugenda uko imyaka ishira igende ihinduka bamishuri njya kwiga I Kigali imyuga ubwo ngezeyo niho nabyari uwo mwana umukobwa umugabo tubyaranye ashaka ko tubana ariko dupfa ikintu kimwe arambwira ngo aba bana ufite kerekano basiga muri famiye sezerano yagiranye data ko nago narihemukira yambwiye ko nzarira abana bakamusungura ibyo bitazaribwa na rubanda ngiye kure yabo rero naba ntati igihango atahubwo ngiye nkomereye ku bana banjye kuruta umugabo kuko nuwagiye ari umugabo nawe ejo rwakujyana ubwo dutandukana tunanura ngo kuri icyo kintu ubwo ndakomeza ndasenga ubwo baguteye inda ugisenga si cyaba wari warabiparitse nasengaga ariko ntatorero ndinjiramo nasengaga gutyo meze nk'umuvumbyi ntatorero ndemera kuko ubuzima nari mbayemo kugira ngo nzakire ngo iritoro ryicayemo hagombaga imbaraga z'Imana nazaga gusenga nk'umuvumbyi nkataha nkasenga nkemera abarokore ngataha n'ijwi ry'Imana nkaryemera nkemera ko Imana ibaho ngataha ariko ntaremera ngo itorero nkunze niri nemeye ko mba mu itorero niri nari ntaragira ishyikizo ubwo rero nibwo Imana yambwiye ati noneho ubwo umaze gutuza ati ngiye kuguha umugabo uzakorera abana kandi uzagira mu buzima bwiza ndavuga Mana aba bana mfite batanu umugabo azavahe Mana irambwaga icyo ngiye kubikorera nuko nta mugabo wundi nta n'urugo rwundi wigeze ukebakeba ura Imana ishobora kureba ku kintu kimwe igatuma igukorera ibintu abana batatekerezaga ubwo byaje gutinda umuntu araza arankunda aho nakoraga ubwo kwiga byarahagaze nza kugera kandi kazi ko guteka nkorera mukuru wanjye yasaga nk'ari yo restora iri guhitinga aho ngaho muri ako karere kubera ko hoteli ya kitabi yari itaratangira ariyo restora yakira abayobozi ariyo restora yakira imishinga yose ubwo nyikoramo nyigiramo umugisha ubwo niho nakuye umugabo araza arandeshya ariko mukundeshya ndamubwira nti
tubwizanye ukuri niba uri umusore nge ndi umugore mfite abana mfite n'urugo ariko kubera ko nayo mfite amakuru y'ishuri gikuru na makuru naravugaga nti byanze bikunze bimuyoboro ibyo nge ndamvugana n'Imana Imana ambwira ko izamu umusore kubera ko nta mugabo wundi negereye icyo kikaba kimwe nshinge nkavuga nti yaba aruyo ariko nanone nareba ubuzima ndimo nge mfite amafaranga ntayo nkumva nanone bitewe icyo gihe n'imbaraga nari mpagazemo nkavuga nti uyu ngo tunako namwemera nari mfite imbaraga z'amafaranga ko nari ntaremera imbaraga z'Imana nanone imvugana nayo bibaho imvugana nayo ariko Imana yacu yo nagikora nk'umuntu umuntu mwavugana ati ritafarigura 5 mu kanya warigeza ati na 3 ariko Imana yo ntage babara nk'umuntu ikora nk'Imana icyo gusangiwe nahamya muri ibintu nuko icyo nyikundira ijya y'Imana ibitekerezo by'umuntu ku wundi muntu kuko iyo aza kubona ibyo mutekerezaho na bugingo n'ubu simpamya yuko tubatumiranye neza ariko kubera ko muri ubwo buzima twacemo wankunda ariko umutima wanjye ntaramwiyumvamo yarakomeje arakataza kubera umugambi mwiza Imana ari mfiteho akunda umugore ufite abana bane n'abakobwa bari bahari bamushaka ariko kubera ko navuganye n'Imana kizamemba umusore mwiza ufite umutima mwiza Imana irabisohoza tubwire uko mwahuye uko mwamenyanye kugira muhuze wemere guca bugufi ku mafaranga ari ufite Imana igiteza ikibazo kugira ngo ikemure igisubizo cyo kugira igiguteza ikibazo kugira ngo ikemure igisubizo cyanjye kuko nage zanyurira mu nzovu kuko itatugize inzovu nta nubwo izanyurira mu ngagi kuko itatugize ingagi ahubwo izanyurira muri twebwe iyo guteje ikibazo ibyira ngo ikemure cyanjye yivuza ngo impaye inzu ikunyage barufite kayima kubera ko biri mu mugambi wayo yaje ari umusoro ufite amafaranga uhiye arakora muri karitsiye akundwa n'abana bakize bafite amafaranga base n'ababyeyi babakamukunda ako nge simbyite kuko ntago muri njyewe nubwo Imana yabimbwiraga nabikururaga ko nshobora gushaka umugabo numvaga abana mfite bampagije barabahungu n'abakobwa nkabona mfite amafaranga nkumva birampagije nkumva ubwo buzima burampagije kandi ikindi na leta arimaze kunyizera mu bantu bahaye inka muri ako karere bwa mbere ndi umuntu waje ku isonga rya mbere baje kunkura iyo nakorwa ati ngwino utombora inka ubwo urumva ni umuntu waramaze gushyikira amata ikiraro cy'inka ikingurube iki urumva n'abana bahungu n'abakobwa nago natekerezaga iby'umugabo navuga nti nta nzara nta n'inyota mfite cyane ko mu buzima nanyusemo urumva ko nashatse afite imyaka 13 nta rukundo mu byumviro byanjye rwigeze rubamo ngo nongere ngire sentiment amaraso ashushe ngo numva urukundo ngo rumeze rutya nongere kwirukira abagabo numvaga nari bitekereza biri kure yanjye tutararengaho kugira ushaka ufite imyaka 13 bahagufashe ku ngufu warateretanye mwagenze byagenze bitaretanye hano twakundaga kugurira amandazi gutya ngo kwasoka mu kigipangu ujya ura amandazi hano noneho umusore twaguriraga amandazi ambwira ati dutembere turagenda twagaruka nuko byagenze turagenda turatembera nko yankora nakangeza nyirangarama guhindukira bukaburije ubwo we mu mugambi yarafite ibyagambiriye ubwo birangira gutyo mu gutaha mu kugaruka mama yarampize ashyiraho n'abashinzwe umutekano ariko kwa nageze muri urugo rwo mukecuru yari yarampyaye uwo mukecuru yarabyakana kamwe ngo karapfaka gakobwa gapfa gafite 12 mukumbona rero avuga ati uyu mwana uje muri urugo afite ikingano nk'uwanjye nabuze nawe ambundararaho arankunda mbese anyere ku rukundo ubwo iwacu basaga kwanshaka no kwankura barampisha bamvanye nkuko bagukura hano bakakujyana mu cyanika ubwo rero ngumaho naje kuva indangi ifite amezi 5 nta kintu imiryango yanjye iri bukore ngumaho muri uwo muryango gutyo bagenda bapfa ndaho mbahamba cyenda mbahamba nsigaraho gutyo nabo bana nahabyaye mugabo wanjye yashe mushake bw'Imana niyo mpamvu nta muntu ugiye kwepfa ubushake bw'Imana siwe gusa mu gupfa karani benshi baje avuga rero araza afite akazi yaje muri iyo karitsi afite akazi nanjye mfite akazi akora ariko namwitayeho ko buri munsi aba yagafite business ye nkuko muri uyu mujyi harimo buri munsi afite business ye yaje kugera hagati rero arankunda nanjye ndamukunda ariko kumukunda byavuye kure cyane ariko kubera umugambi w'Imana bigerwaho twe twarabyaranye ndi kwiga ntawe ntago yarekuye yakomeje kujya ahamagara ku mwana kuraga ahamagara umwana ageze imyaka 2 yemera no kumushyira mu ishuri henze kugira ngo anyereke ko ibyavuga bikwiye ku mutima ariko ndamubwira ni njye mu buzima bwanjye nziko nta mwana urutundi
aho kugira ngo uyu mwana umwe andutire babiri mfite kuko uwo muhungu yaramaze gupfa wa gatatu ntabwo nakwemera n'uyu nkamunambaho nuko ubwo uwo ngo turangizanya gutyo ariko uwo ngo mubwiza ukuri nkuko n'undi nari namubwije ukuri ndamubwira nti mfite abana nashatse gutya sinagira icyo mubisha na kimwe angije arambwira ngo njye ntabwo nitaye ku rubyaro ufite nta nubwo nitaye ku bana bawe icyo nitaye ni wowe nakunze nuko ndamugana si abana banjye nitugere wanyu ntabwo bazaba stressa arambwira ati nubwo data yanyuma umunani nubwo mama atanyumva ko ndi umusore wafashe ibyemezo ati njye ubwanjye nzakora kimwe cyose ntabwo nzababaza abana bawe ubwo ndavuga nshingiye ko data uko yambwiye ijambo kandi nkaribona nkarigenderaho nanjye ubwo biba ngombwa yuko none ninjira mu rukundo turakundana tubanza kuba mu majyepfo twavuye dufite umwana w'umwaka n'amezi arindwi ntabwo twashyingiranywe nyuma twashyingiranywe nyuma ubwo turabana abana nta kibazo nubwo wowe umuhungu nabyaye kwa nyirasenge w'umugabo wanjye byabaye ngombwa akaguma mu muryango iwabo ko naravuze nubwo mubyanye n'umuntu umusore akamwana w'umuhungu rekane ko mujyana ejo atazagira ibibazo cyo kugaruka mu muryango iwabo se yarishakiye umwana ndamureka ubona umusore yiga mu wa kane segonderi ubwo turabana abana abo bakobwa arabamfasha kubarira byabaye ngombwa ko umukuru w'imfura imiryango iramuroga ararwara ndavuza biranga niko uko navuzaga niko nagendaga negera Imana kurushaho uko iminsi yagendaga ishira niko nagendaga nsobanukirwa ibintu byo gusenga no kubyinjiramo no kubikunda kuko icyo Imana yambwiraga nagendaga nkibona ikimbwe nkagenda nkibona ndangije ngenda noneho numva nkunze Imana kuruta umuntu kuko nakururaga uko nabanye n'abantu nkabana n'imiryango nkabana n'inshuti n'abavandimwe papa na mama barahari nkakurura nkasanga Imana niyo nkunda kubarusha nanjye ntangira gukunda Imana noneho kuruta uko imiryango nayikunda nuko uravuga ni Imana yambwiye ko izamu umusore uzanderera abana uzakunda abana kuvara Imana itabeshya ngo mbe nyikunde nabwo ntangira gukunda Imana gutyo ngiyinjiramo cyane kugeza ubwo noneho mbigize ibyanjye bitari iby'uwo numvana ngo runakaranjana ntangira kumva ko ari intego yanjye ku giti cyanjye cyane ko nari maze gusobanukirwa ko nyuma y'ubu buzima nyuma y'ayo mafaranga narebagaho nyuma y'imitungo nari nicayemo narebagaho mu hari ubundi buzima ntangira gukunda Imana gutyo cyane ko yagiye inandwana mu rugamba rw'iyo miryango avuga ko abakobwa batazungura cyane ko arwo rugamba nari mfite narwanaga muri iyo nzu ya mbere ko berati nda umugabo turabana tubana neza abana barakura uwa mbere abyariraho miryango irahaguruka nashatsemo nanone nahangaha ihagurutse ndasenga Imana irambwira ngo ninjye Uwiteka wategetse ko umugabo azakurira abana nubwo igicu kibuditse ndakeye iyo nkuko ubona iki kirunga iyo cyarakaye imvura igiye kugwa nkomeza gukomezwa n'ijwi ry'Imana nkakomezwa n'amategeko yose ubwo umwana arabyara mbona nta kibazo umugabo tugiranye umwana tumufata nk'uwacu umwana mufata nk'uko nawe wababyaye wawe akabyariraho ariko mu miryango ntabwo rwari urugamba rworoshye kereka kurasi ry'amafi ubwo umwana arakura uwo muzukuru afite imyaka 9 tuvugana ubwo bukeye bwaho imiryango iramuhamagara asubira iwabo aragenda abyarirayo nabwo mfino ndagenda umwana ndamufasha Imana irambwira ati uru ni rwo rugendo kugira ngo uzagire icyo ubwira abandi babyeyi mbwira Imana ni Imana ko wambwiye kuma umugabo uzanderera abana kuki utahe ubwenge abana nibura ngo bamuheshe ishema no mu muryango niko wagize igitutsi cy'uko azanye umugore ufite abana nibura umushyigikira Imana irambwira ngo nago ibyo nkose ntabwo ndinjije ahubwo mbikoreye kugira ngo uzakomeze abandi babyeyi ndetse uzakomeze n'abandi ba papa ubabwire bajye bagira urukundo rw'abandi kuko hari n'ugira umwana we yabyaye bwite abyara akamukubita imijugujugu ati ibyo birahari atariko mbikoreye kugira ngo bere ikigisha abandi ndatuza mu mutima ndavugane okay ni na muntu warwanya ushake bw'Imana
ubwo ngo rero ufite 25 akisa abana babiri umukurikirana afite babiri umuntu n'umukobwa ubwo ngeza abuzukuru batatu babahungu n'umukobwa wa kane babyariye mu rugo ariko nda amahoro nta kibazo mfite ndi gushima Imana Imana igigendeye hoshe imijugujugu ikeyura igicu cyabuditse kuko Imana yo ijya isoza gukiranuka kwayo naga ari umwana w'umuntu ngirivuguruza iyo yavuze bayavuze kuko iyo mbonye bigiye kumera nk'ibikomenda avuga ndapfukama ngasenga bwira Imana ngo Mana ko wavuze ko ibintu bizaba ari amahoro none bimeze gute Imana igacubyura kari nanga se umujinya wabuhagurutse umeze ukundi kuntu ikavuga ngo ninjye wirahire ndavuga ko uzaba amahoro mu rugo ugiyemo ubwo Imana nkabona impaye amahoro nkakomeza ku itariki ya mbere niba amamwuzi kuri wa kane mu rugo ubwo utatubwije kuri nta gihe cyurakara wababwira nabi nkubiye kubona abana babiri babyariye mu rugo inshuro zigera muri nta narimwe kandi narahiriye uwiteka ko igihe yemeka ibyo ngibyo yemera ko bimbaho si neza no gutunga n'urutoki cyangwa ngiye gushyiraho pressure umwana amubaza ngo ninde kubyariye byaturutse byagenze gute wa ushake bw'Imana bugomba gukora kuko nta na kimwe nakora harimo abantu benshi dusengana babuze urubyaro niyo mpamvu ntagomba kubitindaho cyane ngo bimbere dodane iyo nkibibona ndatangira nkitegura nk'umubyeyi nuko mituweli nkayishaka ihagije kugira ngo nazarushye abaganga n'abayobozi nuko mbifata umugabo wawe yarabyakiriye nta kibazo bigiraho ntago yabura kubyakira cyane ko gushakana nawe nago byabaye impanuka nta nubwo byanyuze mu mafaranga nanga se mu bindi bintu byanyuze mu rukundo rw'ishyigikiwe n'Imana rero tubwire mwaje gusezerana n'umugabo ko mwari mwishingiye icyo gihe twarasezeranye nabaye ndi gusenga Imana irambwira ngo inkore deliverance nubwo ibikomeye mu rugendo rwanjye nawe ntago byabaye nabwo ibyoroshye ariko kubera ko twe twabatuye n'umwami Yesu nk'uko indirimbo ya 28 ivuga ngo turabasirikare umwami wacu Yesu umuntu wese iyo byakomeye agira uko yifata mu rugamba huye narwo ntago byoroshye ngeze no mu majyaruguru ni benshi bahagurutse ati ntago byumvikana umuntu utarize ikindi akamupfakaza ikindi akamugura abana batanu gushaka umujene nk'uyu ntago yamutujyanana ubwo rero nanjye namara kubibona nkabwira Imana ngo ndashaka amakuru nyayo amakuru namara kuyabona noneho ngahindura isengesho nkavuga ni noneho ndarasira ahangaha nkasenga ariyo mpamvu utakurusha gusenga atajya gukanga bateyemo bafite amafaranga ariko baragenda baransiga bateramo yemwe bafite ubwiza buranga umukobwa nyamukobwa hari ukiri mu rugo utarabyara nge sinigeze ngira ishaba ryo kuba umukobwa ngo numve uko bimera bateramo baragenda kubera ko burya iyo umuntu arwanisha intwaro yo gusenga batandukanye n'undi muntu kuko aba ari umuntu uzakarwana atari uyu nguyu wambaye inyama n'amaraso uwo nguwo akaba ari utuneshereza ari nawe nishingikirijeho na n'isaha ujyuma amahoro umunsi ku wundi harimo umupapa ubona umwana abyaye atingushije ishyano ari umugore akaruvamo n'umwana akaruvamo ariko njye bwo buzima nago nawe unyuzemo kubera ko iteka ryose ibyanjye nabiregezaga Imana rero reka dukomeze ubu ngubu nize ntambara kurwana nazo ubu ngubu iyi saha navuga ngo nta ntambara ahubwo icyo navuga nsenga mba nsengera ubuzukuru wanjye n'abo bana ngo nabo bazakira umwami n'umukiza tuzahure mu bwami bw'ijuru icyo nicyo ubu navuga nsa kuko namaze gusobanukirwa ko iby'isi byose data wa twese azi ko tubikeneye kandi amahoro abisi batanga ntabwo ari Imana itanga amahoro ya mbere nayo mu mutima kuko nubwo icyo gihe umusaza aramaze kwitaba Imana nago yarasize bikeya umuntu wagabaneye n'umwami kera arumva bambaruye iminsi itatu komisiyo y'ubutaka nari mfite ubutaka buhagije ikindi nyiri mutoya ubwo rero ibyo ngibyo byose ntabwo byatanga amahoro kuko ubwo buzima nabunyuzemo ahubwo icyangombwa ni ugusengera umuryango nkomokaho kuko nawe atari mutoya niba amaze kuba umuntu ukomokwaho n'abantu 12 n'umugabo 13 urumva amaze kuba umuntu ukomeye ubwo igisigaye ni ugusengera umuryango niryo hurizo ubu ngubu mfite ngendana kugira ngo nabo bazaba abagabo nyabagabo utangira ko kumva ko Yesu yinjiye muri wowe akagira ibyo ahindura agakuramo kamere zose uzina wakuranye zo muri ubwo buryo agiye ushaka abagabo iryari navuga ngo
ni nko mu myaka 7 ishize kuko niho nahuye n'ubuzima butoroshye mu rugendo rw'urwondimo niho hatema bize abanyamafaranga bateramo Imana irambwira ngo ikintu cya mbere ngiye kugukorera ni kimwe n'ibitegeko ry'u Rwanda ku mugore ryahindutse ngiye kubanza kwemeza abantu habaye ari ku munsi urabona hari igihe bigera niba mu kwa kabiri bakavuga ngo hari umunsi bakundanye niho nibwo ni kagahe nibuka niho yica arambwira ati amazina ambwira amazina y'ababyeyi ndayamubwira ubwo aragenda ari yandikisha ku murenge yandikishije ari kwa kabiri kwa gatandatu turasezerana mu murenge uvuga ko ni kamwe Imana yankoreye nahise mvuga nti byanze bikunze Imana irashigikiye ishingiye ku makuru atari amahuri nibitseho ubwo ntago byarangira urugendo rwarakomeje abanyamafaranga baraza abana beza baraza mu rugo buzima nabayemo kuko yize lisanse turi kumwe ntago ubuzima bwari bworoshye yasura yuko nari amavuta meza arimaze kunshiramo ariko nkomeza kubaha Imana cyane ko yajyaga imbwira ko kwizangirira neza mu gihe kizaza nkavuga nti cyangombwa nuko Imana inzi kandi hari icyo navuganye nayo nakundaga kumva no bashya Imana no kuyiba imbere kuruta uko naba imbere y'ibindi byose kuko nicyo kintu gikomeye najyaga mu mwanya cyane kuko iyo nasengaga nkakura ubuzima nabayemo ngakura muri ubwo buzima bwose nta mubyeyi nisangaga Imana ngambire ngo humura nta n'uwasuraga ngaza nipfukire humura napfusha abantu bose nagiye mpfusha nta miryango kandi ndayifite mfite umuryango munini cyane ndebaza ari giye duherutse kwicara turabara tubara abantu bakomoka kuri papa tubara abantu bagera muri 58 urumva turi benshi ku buryo umuntu atabapfana ari umwe nta numwe muri abo bose nigeze mbona ariko data twese arambwira ngo humura ndi kumwe nawe hari icyo nkoze kandi nkakiboneka gikora ubwo buzima mbucamo nta mwana w'umuntu unteye inkunga kereka Imana abo bantu bose 58 papa bafite ku mugore umwe papa afite abagore batatu ubu hariho babiri umukuru yarapfuye ubwo hariho mama n'undi umukurikira urebye subana mu muryango nta karandi irimo yo gushaka ku bantu benshi karandira hari cyane nihereyeho nkurikije ubusobanuro bwaho ngeze nsobanukirwa iby'Imana karandira hari kandi iriho abahakana ko karandi dahari cyangwa sitabaho abona n'abatarabinyuramo cyangwa batabibayemo karande ivuye kuri papa wawe kugezeho keze kubana ubu ngubu uboneza arangira gute nago namenya uko izarangira ngo ibiriho ubu nibizaza hanyuma niko ijambo rivuga ngo nibyo uwiteka Imana ibiriho ubu nibizaza hanyuma nibyo uwiteka Imana niko ijambo ry'Imana rivuga urumva ngiye kubyinjiramo cyane naba ninjiriye ubushake bw'Imana kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo hahirwa ubyo uwiteka Imana bitazagusha ibyinjiyemo cyane no kubitinda mu urago ahubwo icyo usaba ikibara kubona ko byagusohoyeho no kudaheranwa nabyo watubwiye ko hari abakobwa bashaka gukunda umugabo mu gutwara we nta bagabo bazaga bo bakubwira ko bagukunda mu rwego rwo gutandukanya n'umugabo wawe njye kubera gusenga Imana yarambwiye ko inyambitse umwambaro w'igitinyiro ubuzima nabuciyemo nta mugabo unyubahuka ubuzima wanyuzemo rero niriye somo ryagusigiye kugera no munsi nk'umunyamasengesho n'iki wabwira abandi barimo badukurikira kakanya ubuzima nanyusemo icyo nabwira abantu bari kunkurikirana kakanya nuko bagira umutima w'urukundo kandi ikindi bakagira intwaro yo kwihangana kuko kuva icyo gihe mfite imyaka 13 kugera mu mfite imyaka 38 nizo ntwaro ebyiri nagendanye intwaro y'urukundo no kwihangana namenyaga guca bugufi ku bantu bandusha amaboko no kubanduta nkamenya guca bugufi kuri umuntu wese ukuze muri karitsiye ibyo nibyo bintu byagendaga bindanga kugezana n'isaha nibwo buzima nagiye ngendana nabwo kugeza isaha rero nkaba nifuriza abantu bose bari kunyumva ko baca bugufi kandi bakagira n'urukundo kugira ngo bashe kugera kugenda mu rugendo turimo ku rugendo turimo nabwo rworoshye cyane ko n'urugendo rwo kubaka aba nubwo nashatse ni muto no kubashatse bakuzaraho mbona bicanga bikabananira pe bikabananira hari igihe njya mbwira abantu nkabwira ngo
divorce nabwo ari cyo gisubizo cy'ubuzima bw'umuntu n'abapfakaye bajya bakenera abagabo ubwo mba mbabwiriyemo ntavuze muri byinshi kuko inkoni upfakaza urumva nayiriye imyaka 5 ndayize nzo buryo umugore yavunika no buryo abo umugabo bikemera umugaye gatoya nubwo hari kimwe abatakora nk'umugabo kimwe cyagipfaho ariko mu bindi bitekerezo byose bapfaka umeze nk'umugabo ubwo rero nkaba mvuga ngo mu ntwaro zabubatse ubu ngubu tuvugana bagomba kugenda intwaro yo kwihangana kuko nabwo divorce ziri kuvuza ubuhuha mu nkiko nayo yose ntabwo aricyo cyakemura ikibazo cy'abantu baba barubatse nangwa se kunengwa hagati y'urugendo rw'urubyaro hari igihe nabyo bibaye ikintu kimwe gishwanishije imiryango bigatuma umutekano uhungabana ntago aricyo cyabakiza ahubwo gusa nasanze guca bugufi no kuba witeka Imana ifataniriza hamwe kutuzanira ibyiza uri umunyamasengesho ndasenga cyane nani cyabinkuramo tanga nomero zawe nurangiza usengera abantu nimero zanjye ni 0 7 4 3 0 388 turagushimye uwiteka Imana nyiribihe tugushimiye kuri Imana y'amahoro tugushimiye yukuri Imana ishobora byose tugushimiye ko uri tsamba itarumbura igiti kinganza marumbo tugushimiye ko waremye umuntu utamuremye mu ishusho y'inyamaswa tugushimiye yuko waturemye mu ishusho yawe uturemye udukunze izina ryawe nirishimwe uwiteka Imana nyiribihe jambo ryawe ryarambwiye ngo irwuhihangana akageza imperuka jambo ryawe rikambwira uwiteka Imana nyiribihe yuko uzaza utazatinda kandi uwiteka Imana kukubaha ariko kuva mu byaha ayi Yesu Kristo kubaha uwiteka nibwo bwenge kuva mu byaha niko kujijuka ayi data wa twese uri mu ijuru abantu benshi bajya bibwira yuko kujijuka ari kwiga amashuri menshi kujijuka ayi Kristo wera wi Nazareti turaguhamagaye amasaha kugira ngo duhe ubwenge nk'ubwa Yesarumo turaguhamagaye kugira ngo duhe ubwenge atari ubwo ku ntebe y'ishuri kubera yuko ubwenge bw'isi bujya burangirana n'igihe cyabwo ariko turaguhamagaye kugira ngo urengere ingo nyinshi ziri mu imyiryane turaguhamagaye kugira ngo urengere impfubyi n'abapfakazi aya masaha uwiteka Imana nyiribihe Imana ikomeye Imana ifite ubutware Imana iri hejuru yabyo se ayi data wa twese uri mwishuru senge abagore senge abagabo senge urubyiruko senge abana batoya kugira ngo imbabazi zawe zibagarukeho amaraso yawe nabazenguruka uwiteka Imana Imana ikomeye Imana ifite ubutware Imana ifite ubushobozi Imana igihindura ibyanze guhinduka Imana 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 ishoboye byose aya masaha uwiteka Imana senge bari kunyumva bari kunkurikirana kugira ngo ubahe intwaro yo kwihangana kugira ngo ubahe urukundo muri bo kuko uri Imana ishoboye byose ijisho ryawe rirareba nta nahatoye umuntu yaryihisha ayi data wa twese uri mu ishuru turi mu isi uratuzi ibyo tuba murabizi ibyo twirirwa murabizi ari kuri Imana igize igahindura abafite umubabaro kubasubiza mu munezero kuko uri Imana ishoboye byose rero senge yabari hirya no hino abari mu Rwanda abari Buganda ndabasengeye abari Tanzania ndabasengeye abari mu Kongo ndabasengeye abari Burundi ndabasengeye abari muri Amerika ndabasengeye kuko uri Imana ishoboye byose ibyo byose mbisenze ninginze mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen.